Neza rero amazina ni ya yanditse Imana Eric Red Pen Ikaramu itukura rero Papi Clever nakubwira nyi posho mu buhungiro buhungirwa hano wabuzingiro uvuga ngo umuntu abe hakabaho wavuga ngo apfe agapfa nta jambo ryawe rimanukira ubusa ushobora byose wari myisi n'ijuru ugahanika ikirere nta mufundi nta muyede nta mutekinisiye nta na injenyeri nta gishushanyo mbonera wabanje gushushanya waravuze ngo habeho maze byose bibaho westaye ikirere ushyiramo izuba ukwezi n'inyenyeri nta singa izina ryawe rihabwa icyubahiro murakoze Guma. Nababeshye rero nge ndumva ibisigo biryoshye kurusha n'indirimbo pe. Umwamori n'umuheti kazi babyaranye umwana bita na ba mwana habe no kumushyira mutwahi. Bamujugunya ku nzira barigendera. Abantu bajya bamunyuraho bakitaza batishano riragwira. Abasaza n'abakecuru bamunyuraho batabana bubu abasore n'abakobwa nabo bamunyuraho bati nibari bisinzabyare nta numwe wamugiriye ibambe habe no kumureba n'amaso y'imbabazi abagore bamunyuragaho amabera akikora tonsa bakitaza maze bagashesha urumeza batakakana n'ukuri ndumva nkagiriye impuhwe eno n'ibintu none ibintu mfite byose ntabwo nkibigundira ibyo ntunze ibyo ntunze nanjye ubwanjye n'iby'uwo mucyo winabonye nabonye umukunzi mwe byose byose arabisho ajya ndinda Nongeye kubaha ikaze mwese abakurikiye abayo TV YouTube channel turashima Imana rero ko itwoherereje umwana wayo hano muri studio za abayo TV niyo mpamvu ngiye kumuha umwanya agatangira bibwira ubundi tukakomeza tuganira tunamenye impamvu Imana itumye aza hano muri studio za abayo TV YouTube channel kaburibu mwana w'Imana studio za abayo TV Imana iduhana umugisha amazina rero yanjye ni Nsabimana Eric nkaba ndi umwana w'Imana yahamagariye gukora umurimo wayo ndi umuhanuzi ndi umuhanzi ndi umusizi n'ibindi byose byinshoboza gukora rero mfite amazina menshi abantu bakunze kunyita ariko ubu ngubu reka mu bayo TV dukurikije independ Ikaramu itukura irakosora yirukuri ntabwo ibogama nishimiye kubana namwe kandi turi buze guhabwa umugisha n'Uwiteka mwabyumvise navuga ngo uyu munsi ntago bisanzwe n'ubwa mbere nakiriye umuntu ufite amazina nk'ayanga ngira ngo mwabyumvise ko tugiye gukoresha izina ryitwa Red Pen nk'uko murimo kubira abakuri kamera Ikaramu itukura rero reka mbabwire nge ndumva nta bindi byinshi shaka kuvuga mureke ibikorwa bize kuruta amagambo ariko mukozi w'Imana bijya bishoboka ko muri urugendo kuvuzima cyangwa se iyo umuntu yahisemo gukora impano runaka hari nk'umuntu afata icyitegererezo ese kuri umuhanzi ukaba ari n'umuvugabutumwa ndagira ngo uduhe urugero rw'umuhanzi ufata icyitegererezo ndetse n'umuvugabutumwa ufata icyitegererezo imbo bihangano bihimbiwe Imana biririmbiwe Imana bituma Imana ihabwa icyubahiro igashyirwa hejuru rero Papi Clever nakubwira bavuga ubutumwa rero abavuga ubutumwa ni beza bavuga ubutumwa bwo kuri Yesu bavuga Yesu neza ndabakunda ariko umuvuga ubutumwa nkunda pasteur wanjye kuko ni umwigisha mwiza
yitwa Riliyoza Taye. Urakoze cyane rero umukozi w'Imana cyangwa se mwana w'Imana, nduzi ko wambwiye ko koko umukozi w'Imana atandukanye n'umwana w'Imana, kandi koko nabyumvise nanjye numva nibyo, ariko rero nanone birashoboka ko ari udukurikiye atazi gutandukanya umukozi w'Imana n'umwana w'Imana. Mbere yuko tubyinjiramo neza, babarira ubanze dusobanurire umukozi w'Imana n'umwana w'Imana batandukaniye. Byiza cyane, Imana ni nziza kandi iguhana umugisha n'ukubera abane nanjye mu gusobanura iki kibazo mbajije. Ariko umukozi akuriye, umukozi arirukanwa, umukozi arasezererwa, umukozi ahagarara iyo ibintu bitagenze neza, ariko umwana akura kuko ari inshingano ze. Yahembwa atahembwa abazi ko afite umurage n'umugabane kwa se. Yumvikane neza, umukozi we ashobora no kwirukanwa, babandi rero bajya bavuga ngo muri abakozi b'Imana, ngo ngiye ndi umukozi w'Imana runaka. Rwose ndagira ngo ngusabe ngo wishimire kuba umwana w'Imana kurusha uko waba umukozi w'Imana. Nanjye kuvuye umunsi mpisemo kuba umwana w'Imana kurusha uko nawe umukozi w'Imana. Mwene data rero yatubwiye ko ari umuhanzi, ndagira ngo tudatinze aturirimbire wenda nk'indirimbo imwe yo kugira ngo nabasogongeze ku ijwi rye, anabasogongeze ku mpano ye. Natinze reka mu mwanya karibu. Koze sha ari asoye kuri YouTube twigisekuruza cya Yesu. Igisekuruza cya Yesu nahisemo kugishyira mu mutwe, kugira ngo hatagira uza akanesha inzira nziza. Adamu yabyaye Seti, Seti abyara Enoshi, Enoshi abyara Kenani, Kenani abyara Mahalaleli, Mahalaleli yabyaye Yeredi, Yeredi abyara Enoki, Enoki abyara Metusela, Metusela abyara Rameki. Urakoze, niba uyishaka uzajya kwireba. Iri kuri channel yitwa Dove Dove TV, ni channel yanjye. Nubwo nta biganiro byinshi biriho, wakwandikamo igisekuruza cya Yesu by Prophet Eric Nsabi, cyangwa ukandikamo inkuru y'umusaza by Prophet Eric Nsabi, wahita ubibona neza rwose. Rero hari indi ndimo nteganya gusohora vuba cyane, kandi Imana ishoboje byagenda neza. Itangira uvuga ngo umwamori n'umuheti kazi babyaranye umwana bitana ba mwana habe no kumushyira mutwahi, bamujugunya ku nzira barigendera, abantu bajya bamunyuraho bakitaza batishyano riragwira. Abasaza n'abakecuru bamunyuraho batabana bubu, abasore n'abakobwa nabo bamunyuraho bati nibari bisinzabyare, nta n'umwe wamugiriye ibambe habe no kumureba n'amaso y'imbabazi. Abagore bamunyuragaho amabera akikora tonsa, bakitaza maze bagashesha urumeza, batakakana n'ukuri ndumva nkagiriye impuhwe. Murakoze, Imana iduhane umugisha. Rero umukozi w'Imana rwose ngira ngo muremo amano byumva rwose, uyu muntu afite impano, ni umukozi w'Imana, ari indirimbo zifite amagambo meza, ariko yanatubwiye ko ari n'umusizi. Ese mu busizi mujya mugira hari ibisigo wenda byakorewe guhimbaza Imana? Nimba binahari mwatubwira mwamubifite mu Kanadu hamwe nka kamwe cyangwa tubiri uko Imana ibashoboza. Murakoze Imana. Kumenya ikizakurikira isosi ngo Imana umutsima ngo Imana inyama ntiwatanga inyama ngo Imana ubwatsi, intare yo mu muryango wa Yuda itazasaza ngo ibiti byazo bizahora ukomeye kukundiwe n'igitinyiro. Utunze utunze benshi ujya birabatsinda ubakwiye kucyaha ukabicazanya n'ibikomango, ruhangura ruhangura ibyigize kagarara, ruhangara ibindi kuba n'imirabyo bigakangara na byinshi bigahungabana.
umutebutsi witana ukora impanuka mbere gutabara ukaba genda bike nukerebwe gutabara mutese utekane gutongera amazi mugereranye utabara igihe twese tukajya ku meza kimaranza kirariza umuntu yarazi kwabwirirwa kandi ku mugoro ukamusesekara uzanye posho mu buhungiro buhungirwa hano wabuzingiro uvuga ngo umuntu abe hakabaho wavuga ngo apfe agapfa nta jambo ryawe rimanukira ubusa ushobora byose waremye isi n'ijuru ugahanika ikirere nta mufundi nta muyede nta mutekinisiye nta na enjenyeri nta gishushanyo mbonera wabanje gushushanya waravuze ngo habeho maze byose bibaho westaye ikirere ushyiramo izuba ukwezi n'inyenyeri nta singa izina ryawe rihabwe icyubahiro murakoze guma nababeshye rero nge ndumva ibisigo biryoshye kurusha n'indirimbo pe rwose uyu mukozi w'Imana Imana imumugisha sinzi ibyo navuga ndumva nani ibindi fite byo kurenzaho cyo kora mu minota dusigaranye cyangwa mu mwanya dufite kubijyanye n'ubuhanzi bwanyu none ntago ndaza kukubwira ngo vuga umuvugo ngo ririmba ahubwo ikikuje ku mutima uyobowe n'umwuka wera abari cyukura nge ndaza kugaruka dusoza dukorera data umuremyi wa bose na byose tuba dushaka kunezeza Imana kuruta abantu rero nishimira ubuhanzi kandi ndabukunda nubwo mfite n'izindi mpano cyane kuko Imana ntijya yiririmbira Imana ntijya yiramya ntijya yihimbaza ikunda abantu bayiramya bayihimbaza rero nawe waba ufite iyo mpano humura ni impano iva ku mana rero impano iva ku mana ikintu nasorezaho nuko imana ntabwo ishaka ko tubabanebwe ku rusengero wacu turi muri teme y'ijambo rivuga ngo iki ni igihe cyawe nawe uri kunyumva impano waba ufite yose iki ni igihe cyawe kuko hari ijambo riri muri Matayo 25 ritubwira iki ritubwira umunebwe wanze gukoresha itareno yahawe ngo aragenda arayitaba ngo ubwo shebuja yaragarutse yaramubwiye ngo niko wa munebwe wa munyabutewe iyo uza gufata itareno yanjye ukayishyira ushoboye kugenza ushobora kuvuga ngo nta mafaranga ufite nta bishoro ufite ese bisaba amafaranga ariko wegera bene data tukagufatikanya tugahuza umutima kuko ijambo ry'Imana yavaga ngo nidushyira hamwe n'umurimbyi yavuze ngo nituba hamwe tuzahora tunesha nituba hamwe na Yesu nzahora nesha no kuvuga ngo iyo uri kumwe na Yesu aguhuza n'abantu b'umumaro itareno yawe ikabyara umusaruro rero tureke kuba banebwe mu bya Yesu kuko mfite ubuhamya bwinshi cyane nk'ubuhamya natanga Imana yajyaga imbwira ngo nkorere nkareba hano mvuka nkareba amashuri mfite nkareba ubuzima mbayemo nkareba iki nkavuga ati reka bariya bagafashe bagukorere ariko Imana niba ishaka Eric nibishaka Manuel nibishaka Pierre ni Pierre buri wese ifite icyo yamuteguriye rero Imana iduhana umugisha duhaguruke dukorere Imana murakoze abwirwa benshi akumva beneyo uyu muntu nubwo atuje ariko arimo aravuga amagambo akomeye cyane mwa bantu mwe mwirinde kuba bashomeri mu nzu y'Imana buriya biratangaje kandi binateye agahinda kuba waza gusenga cyangwa se ukaba witwa kuri umukristo ariko nta murimo ugira mu nzu y'Imana rega ntabwo bivuze ngo umurimo ni uguhanura umurimo ngo ni ukuvuga ubutumwa ntabwo umurimo ari ukuririmba ushobora no kuza ugahanagura intebe rwose nubwo nta waba yabigutumye ushobora no kuza ugafata umwanya ukabatereka sengera abantu nawo ni umurimo cyangwa se reka mpugura abantu nawo ni umurimo mwa bantu mwe mureke twirinde ubushomeri bwo mu nzu y'Imana ahubwo dushaka umurimo mu nzu y'Imana yego rwose ngira ngo murabibona rwose uyu mukozi w'Imana afite umurimo mwinshi cyangwa se mugari navanga Imana imuhumugisha cyane ariko mbere yuko tugusezerera wavuze gukunda Papi Clever bitewe n'ukuntu agufasha mu ndirimbo zaririmba Imana kandi nawe utubwira ko ukunda indirimbo zo mu gitabo ndagira ngo mu ndirimbo zo mu gitabo uturirimbiremo nk'indirimbo ebyiri ukunda kurusha izindi ubundi tunasoza mbega urukundo rw'Imana yacu na warondoru korungana
rusumbukwe rusumbizuba rusumbizu kandi kuzimu rugera ratumye Yesu rwatumye Yesu zamwisi ya ngwindushiwe ngwindushya turuhu nacyacirana Chinzerere rwatumye se rwatumye sacha suruku w'Imana yacu rw'Imana ya rwagereranywa rwagereranywa ni mwijuru n'isi mwijuru ni baruriri mbe kugeza iteka byo ingoma zo zo mwisi yacu zo mwisi ya zijya zihita zijya zishiraho zishira abangima ntibayisenge ntibayise bazapfa bose bazapfa bo bekwibukwa bekwibu nyamara urwo ukundo rw'Imana utagira we rutagiraka je urwiduku twabari mwisi twabari mwi nirwo rutaza Inyanja zo zaba nka wino ijuru rikaba ijuru kabimpapuro ibyatsi nabyo bakabigira byose uducu twabanditse twama Abisi bose bakandika iby'urukundo ntibyakwigwa hakaminyanja kandu kwikunda umwana wayo nge nikwinkunda nge nikwinko ntakwiriye narumugo nukwima Yesu ngwambambigwe eko umusa Oya chunguje mara nzi yuko nange ndi nzajya ndirimba urwo rukundo kwize mwisi yo mbese urukundo rw'Imana yacu gereranywa ni mwijuru n'isi mwijuru ni baruriri kugeza iteka nabonye umukunzi mwe yarankunze yamfatishije umugo hari ariko ruku izo ngoyi sesane kubimbata yego senge nduwe nawe nuwanje kugezite nabonye umukunzi mwe kera yaranguza mu buki nawe yaranye
Eno nibintu no nibintu fite byose ntabwo nyibigundira ibyo ntunze ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo uwo mucyo winabonye nabonye umukunzi mwe byose byose arabisho ajya ndinda akaga kose mu nzira ijya mwe kumuhanga masiteka bizankize intege nke shira ubwoba nyuma nzataba shira ubwoba shira nyuma nzataba nabonye umukunzi niwe nyirimba niwe mujyanama niwe ujyanama niwe undenge ntakubaho nta n'urupfu nta n'abadayimbo ntabyano oya ntabizasa byazananya. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha. Ngira ngo ibiganiro nk'ibi nakagaruka kuri Abayo TV YouTube channel, ariko uyu mukozi w'Imana cyangwa se uyu mwana w'Imana, kuko burya nubwo ari umwana w'Imana ariko anakora umurimo w'Imana kandi akawukora ari umwana w'Imana. Ndagira ngo mbere yuko tumusezerera cyangwa se tumurekura hano muri studio za Abayo TV, birashoboka ko wamubonye ukavuga ati ariko uyu muririmbyi nifuje ko twazabana akaturirimbira cyangwa se nifuza ko twazaganira wenda kangira inama runaka. Ndagira ngo mutange adresi y'ukuntu umuntu yababona byoroshye, mwongere munibutse abantu yacano yanyu, mbese mu buryo bwo kurangira abantu aho umuntu yababona biramutse bibaye ngombwa akabakenera. Mbakoze ndacyabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Buriya hari ikintu nubona inshuti ntizagucike utayikuyeho umugisha. Buriya Aburahamu n'Imana bari hafi na hafi, rero byaje kuviramo na Loti gukira kubera yabaye inshuti n'umuntu w'inshuti y'Imana. Ni ukuvuga ngo aka kantu ashaka kuvuga ngo iki, nubona umuntu w'inshuti n'Imana ntazagucika utamukoreyeho umugisha. Rero aho mwambona cano yanjye yitwa Dove TV, nubwo muri no minsi nta biganiro ndi gushyira, ariko urabona ko turaje kandi amavuta ni yose Imana iduhaye igihe cyo kwikorera, kuko hari abantu benshi bari gutambuka bagenda, ariko Imana iduhaye ibihe byiza kugira ngo tuyikorere tuyizanire abantu benshi. Rero nimero yanjye ni 07/14/14 cyano yanjye ni Dove TV. Ushaka kwibona vuba wakwandikamo igisekuruza cya Yesu by Prophet Eric Nsabi, cyangwa ukandikamo inkuru y'umusaza by Prophet Eric Nsabi. Tubibona vuba, ni utuganiro turiho dushimishije dushakeje, nubwo nadukoze ntari ntamenya byinshi, ariko Imana iduhana umugisha. Naho ngaho mwambona, nimero yanjye kuri WhatsApp hose wambona. Murakoze.